turagushimiye igitondo cy'uyu munsi, tugushimiye kuri Imana ikiranuka. Haleluya, hana turagushimiye gukiranuka muri byose, kandi tugushimiye igitondo cy'uyu munsi duhaye, iki nacyo kigiye mu gukiranuka kawe turi kurere icyubahiro. Haleluya, haleluya. Hari amakuru menshi twagize atuma tutaba mu nzu yawe, ariko kuko ukiranuka twahaye tumuhaye icyubahiro. Haleluya, haleluya. Mana rero tuje kumva inama utubwira, tuje kumva imiburo yawe, kandi tuguteze amatwi. Niyo mpamvu duhesha ingabo z'umwijima zose, ahubwo duhamagaye ingabo z'ijuru kugira ngo zibe muri iri teraniro. Haleluya, dushaka imiburo yawe, dushaka inama zawe, ubuhamya icyubahiro. Reka tugutege amatwi rero Mana, kuko niwe ufite amagambo y'ubugingo. Tugukomeye amashyi kugira ngo amen. Haleluya, haleluya. Turashima Imana, turashima Imana muri iki gitondo bitwemereye kuba muri iri teraniro. Yesu ashimwe. Hanyuma uyu munsi ni uwa 10 ukwezi kwa mbere 2021. Ndakeka yuko ngewe nawe dufatanyije tubwira ko turi mu nzu y'Imana, twayikoze amashyi. Ni ubuntu bw'Imana gusa nibwo tumaze kuririmba. Hari kimwe cy'uyu muririmbyi yavuze, yaririmbye ngo twebwe tuzabanza tubihumbi kandi tuzaririmbira mu gihugu cyacu. Mu isi turabigerageza tukabigerageza, ariko tuzaririmbira mu gihugu cyacu. Mana ishimwe. Ndashima Imana ko yaremereye kuri uyu munsi agarara imbere y'iteraniro. Twari kumwe na bamwe mu bo nagiye mbona hano ku cyumweru gishize mu materaniro ya gatatu ari kuvugwa mu kanya, ariko nshima Imana ko yaremereye kuri uyu munsi nongera nkaza muri aya materaniro, kandi nshimiye n'abayobozi bangiriye icyo cyizere. Imana ishimwe. Tugiye rero kuganira ku ijambo ry'Imana,
ariko mbere yo tuganira ndagira ngo dufate Bibiliya zacu amagambo y'Imana badusomeye kongereho umurongo umwe gusa kuri busange mu rwandiko rwandikiwe Abaheburayo ibice byaho 9 hanyuma turasoma umurongo wa 4 wonyine tuyahuze hanyuma tuganire umwanya mutoya. Paje ni 226 mu Isezerano Rishya, rwandiko rwandikiwe Abaheburayo ibice byaho 4 ibice byaho 9 ku murongo waho wa 4. Reka dusome mu izina rya Yesu. Haravuze ngo aho harimo icyotero cyacuzwe mu izahabu n'isanduku y'isezerano yayagirijweho izahabu impande zose, irimo urwabya rw'izahabu ruri mu ikiyemwe manu. Icya kabiri yari irimo na ya nkoni ya Mose Yaroni, yari irimo ya nkoni ya Yaroni yapfunditse uburabyo na bya bisate by'amabuye byanditsweho isezerano. Imana yacu nishimwe. Haleluya. Muranyemerera rwose tumaze gusoma badusomeye, munyemerere tuze gufunga ibitabo byacu hanyuma umwanya muto tuganire. Nagerageje kubishyira mu nshamake byo tuza kuganiraho, ariko uyu munsi turaganira ku ijambo rifite umutwe ugira ngo ubutabazi buhishe mu nzu y'Imana. Haleluya. Ubutabazi buhishe hehe? Nibura tuze kugatahana tuvuge ngo uyu munsi ku itariki 10 z'ukwezi kwa mbere 2021 twarabwiwe ngo ubutabazi buhishe mu nzu y'Imana. Haleluya. Mu ijambo twasomye mu gitabo cya mbere cy'Abami ibice byaho 8 twarisomye rivuye mu isengesho. Haleluya. Nureba mu gice ku murongo wa 22 kuriya murongo urasanga ari isengesho. Hanyuma iri sengesho risenzwe nande? Risenzwe kubera iki? Uzasanga ari isengesho ryasenzwe n'umugabo ukomeye witwa Salomo. Haleluya. Hanyuma arisenze ryari? Uyu mugabo yagiye ku bwami, kandi ajya ku bwami biturutse ku umurage wa se witwaga Dawidi. Kandi Dawidi uyu nguyu amaze kugendana iteka n'Imana, aza kubwira umuhungu we, aramubwira ngo mwana wanjye, ndabona iminsi igenda ishika, ndabona iminsi igenda ishira, ariko hari umurage mwiza ngiye kukubwira. Ujye umenya Imana ya so Dawidi. Iyo yagiye akorera, nawe abari uzagira gute? Uzakorera. Impamvu yaramubwiye amagambo yari ayahe? Yaramenye yuko nubwo ari umwami afite iby'ibwami yakabiraza abana, yakabiraza umuhungu we, ariko amenya ko iby'ibwami bijya bishira, cyane ko nawe yari kugera mu marembera kandi yari umwami. Haleluya, haleluya. Salomo amaze rero kugera ku bwami, reka nihute, aravuga ngo data yabanye n'Abisiraheli ndabizi. Haleluya. Ariko ngewe uburyo nzayobora Abisiraheli n'abavukiye ibwami ntabwo mbyumva neza, kuko abana b'ibwami nyine babaho mu buzima bw'abami, abo hanze y'ibwami ntibamenya ibyabo. Aravuga ngo ngiye gusaba Imana ubwenge, kuko iyo yatanze ubwenge bw'ibwami biramenyekana, ariko no hanze y'ibwami tujya tubimenya. Imana tuyihereze icyubahiro. Haleluya, haleluya. Ngo ahita azamuka ajya ku musozi wa Gideyoni, ngo agezeyo ngo abwire Imana ngo Mana naje nahageze. Bibiliya iratubwira ngo uyu musozi yazamutse wari umusozi muremure cyane abandi bami batigeze bazamuka.
kandi uyu musozi nta kigirwamana cyakawugezeho. Mu yandi magambo yakoze ibitandukanye n'iby'abandi bari. Ngo ahageze ngo atamba ibitambo, ngo abwira Imana ngo Mana, ubwami bwo data yarabundaze, ariko ubwenge ntiyashobora kubundaga. Dufite ubwenge dukura kwisumba byose. Ababyumva batyo bayikomera amashyi. Haleluya, haleluya. Avuga ngo data kuko atandaza ubwenge, naje gushaka ubwenge. Ngo atamba ibitambo, ngo bikora ku mutima w'Imana. Impamvu byakoze ku mutima w'Imana ni iyihe? Yagiye hatari ibigirwamana, yariherereye, yagiye ku musozi. Icyamu uyu munsi, haleluya, Imana ikaduha umusozi wo kuzamuka, aho tuvugira ibyacu ho byose, ikavuga ngo unkoze ku mutima, ndanezerewe. Imana ishimwe, haleluya. Uyu mugabo amanukana ubwenge bw'Imana ku musozi, atangira imirimo. Rero imwe mu mirimo yakoze, uyu mugabo yubatse inzu y'Imana, arayubaka, arayitaka kandi neza. Amaze kuyitaka, reka nihute, aravuga ngo iyi nzu y'Imana yubatswe irimo n'imitako, ariko nibutse ko Abisiraheli bagendanaga n'Imana, kandi nta handi yavaga hari ikintu cyitwa isanduku. Arabyibuka, haleluya. Nagira ngo mbabwire ngo mujye mwibuka urugendo Imana yagendanye n'abatubanjije. Haleluya, haleluya. Reka twihereze icyubahiro Imana yacu. Arangije aravuga ngo inzu ruzuye rwose, ariko mu mitako ihari hari ikintu cyitwa isanduku kitarimo. Arihuta ateranya abakuru, abatambyi arabateranya, aravuga ngo nimuze tujye kuzana isanduku y'Uwiteka. Haleluya, haleluya. Cyo ni igikorwa gikomeye uyu mugabo yakoze. Arangije uyu mugabo azanye iyi sanduku, reka nihute cyane. Iyi sanduku yazanye, Bibiliya iratubwira ngo yari isanduku itwikirije, niko twasomye, itwikirije cyangwa imenweho izahabu. Yesu ashimwe cyane. Iyi sanduku yazanye mu nzu y'Imana yari itwikirije, yari igoswe, yari iriho izahabu. Mu yandi magambo byasobanuraga iki? Byaravugaga ngo iyi zahabu itwikirije cyangwa iri kwitangwa yamenwe ku isanduku, ni ukugira ngo iyi sanduku itazigera yandura. Ahari izahabu ntabwo hajya handura. Haleluya. Byari bisobanuye kwera kw'Imana. Mu yandi magambo, aho isanduku yageze kwera kw'Imana kurahageze. Yesu ashimwe. Muri iyi sanduku twasomye mu Baheburayo, rwandiko rwandikiwe Abaheburayo bice 9 ku murongo wa 4, hari harimo ibintu bingahe yemwe? Haleluya. Ariko ntarajya mu bintu byari mu isanduku imbere. Haleluya. Ntarabijyaho, iyi sanduku yageraga ahantu iri kumwe na Mose, ngo yahagera igahita irwana urugamba Abisiraheli bicecekeye. Mbere y'uko ihagera, ngo iyi sanduku ngo yari yifitemo ububasha bw'uko ibanza igashaka inzira ikayishakira iki? Abisiraheli. Mu yandi magambo, dufite Imana ijya idushakira inzira aho zitari. Haleluya, haleluya. Yarangiza gushaka inzira ngo Abisiraheli bagahura n'ababisha babo, bamenye yuko bagiye kurwana urugamba. Rero umva isanduku, Mose akavuga ngo tugiye kurwana urugamba, ariko iyi Imana yahageze igitubanziriza imbere. Haleluya. Yamara kutubanziriza imbere, twebwe tukatuzi katurwanirira. Noneho ngo akayituma ikajyana n'abatambyi isanduku, bakagendana ngo bakagera muri Yorodani. Bagera muri Yorodani yuzuye amazi, ngo abatambyi bakandagizamo ibirenge, ngo Yorodani igahita igira gute? Ikumuka, ngo Abisiraheli bakagenda ahumutse. Yagera hafi y'abanzi
Bibiliya iratubwira ngo abanzi baraneshwaga isanduku ihageze gusa. Mu yandi magambo, bari bafite Imana ibaneshereza mu nzira yose banyuzemo. Iyi Mana tuyihereze icyubahiro. Haleluya, haleluya. Noneho mu isanduku imbere, iyi ngiyi uyu mugabo witwa Salomo yagiye kuzana mu nzu y'Imana, hari harimo ngo manu, kandi yari ibitse mu rwabya rw'izahabu. Haleluya, haleluya. Byari bishatse gusobanura iki? Iyi manu murayibuka, byari ibyo kurya by'Abisiraheli hehe? Mu butayu. Ariko iyo bayifataga ngo bakarya, bakajyana mu mahema, bakayibika mu mahema, ngo mu gitondo basangaga yagize ite? Yaboze. Ariko manu yari iri muri iyi sanduku, haleluya, yari iri mu rwabya rw'izahabu. Mu yandi magambo, ibyageze mu maboko y'Imana ntabwo bipfa. Haleluya, haleluya, haleluya. Bibiliya itubwira ko iyi manu yabanye n'Abisiraheli imyaka 40, iri mu rwabya, ibiri mu maboko y'Imana ntabwo bipfa. Ibyakunaniye iyo wageze mu nzu y'Imana birazuka, byari byapfuye. Mana ishimwe, Imana ishimwe. Hari harimo manu. Cya kabiri Imana yari isobanuye, yaravugaga ngo muri iyi sanduku harimo manu ivuga ngo ni Imana ikuraho bitari. Haleluya, haleluya. Manu bararebaga gusa mu gitondo bakabona iramanutse, ntibamenyagaho ikomotse. Cyari ikimenyetso kibwira Abisiraheli ngo njyewe ninjye ubatunga. Haleluya, haleluya. Ikuye aho Abisiraheli batahinze. Haleluya. Ntabwo bigeze bahinga ngo batere, babagare, bategereze byere, kuko Imana ikuraho bitari, ikazana manu, abantu bakarya. Imana ishimwe kuko igidukuriraho tutahinze, katugaburira mu bihe bikomeye bya korona. Ntiyatugaburiye se? Yesu ashimwe. Mu bihe bikomeye bya korona ntiyadukingiye ingabo se? Haleluya. Mu bihe bikomeye yaraturinze, natwe tutirinze cyane, ahubwo kuko ikura ahantu bitagize bite yemwe bitari. Haleluya. Akimana mwayikomeye amashyi kwe, mwikomera amashyi, mwikomera amashyi. Imana ikuraho bitari. Yesu ashimwe. Ikura hehe? Aho bitari. None se idakuye aho bitari kubizi nawe? Amashuri wize ko urayazi, ubwo urese arebayo. Yarakwiye kuba kwicaza aho wicaye, kuko uretse kwikuraho gusa bitari. Ese uwagize ngo ucuruza cyane kurusha abandi, uretse gusa kwikuraho bitari. Ni nayo mpamvu bamwe bafunga ugakomeza, ni ukwikuraho bitari. Haleluya. Imana ikuraho bitari, reka tongera icyubahiro. Haleluya, haleluya, haleluya. Mana we, ndagushimiye kuko ujya ukuraho bitari. Yo, icya kabiri cyari mu iyi sanduku, Bibiliya yatubwiye ngo harimo iki? Inkoni ya Aroni yajyaga irabya. Iyi nkoni ya Aroni irabije bigenze bite? Yari inkoni nk'izindi yumye, ariko kuko ari inkoni yavuzweho n'Uwiteka, ntabwo bayivomereye ngo bayitere izane uburabyo. Haleluya. Ahubwo ngo kuba yumye byonyine gusa, ariko ikavugwaho n'Imana, ihita izana uburabyo, nta mazi bayisutseho. Haleluya. Ihita izana uburabyo batayihingiye neza, ihita izana uburabyo nta fumbire. Haleluya. Kuko yageze mu biganza by'Isumba byose. Nawe byibuke, hari igihe byagezeho biruma ubura inzira, biruma ubura aho gukura, biruma nawe urahagarara, ariko Imana ishimwe. Haleluya. Imana ishimwe kwigituvomerera. Haleluya. Imana ishimwe kwigituvomerera. Yo, ikaduha ibyo kurya, ikatugusha neza. Kori rikori nigiririmba ngo nguwe neza, ndatunganiwe. Haleluya. Nguwe neza,
ndatunganiwe, uwe neza, uwe neza, ndatunga. Ukagubwa neza kandi byari byarumye ikabizura bikabaho. Uyu munsi ukaba wicaye mu iteraniro nk'abandi. Imana ishimwe ko byazutse. Haleluya. Iyi nkoni rero yari iri mu isanduku yari isobanuye iki? Yari isobanuye ko mu nzu y'Uwiteka hagiye kwinjira mu iki? Ubutware. Icyo byari bisobanuye ngo muri iyi sanduku harimo ubutware, kandi bwinjiye hehe? Mu nzu y'Uwiteka. Salomo amenye iryo banga, aravuga ngo iyi nzu yubatse itinjiye mu butware bw'Uwiteka ntacyo yazamara, yaba inzu nk'iz'abandi ariko nijya mu butware yemwe. Haleluya. Inzu yagezemo ubutware, umwana aza yarwaye, umubyeyi aza yarwaye, bakavuga ngo mu butware duhabwa n'isumba byose turamusengeye arakize, agahaguruka akagenda, kuko hinjiye mu iki? Haleluya. Ukaza wawuraye, hanyuma ukajya kumva itangazo bahagaze hano ngo rwose ngo hari umukozi w'Imana wabigenje neza uyu munsi, abantu barabonane. Kuko hagize gutya hari iki? Hari ubutware. Biramenyekana yuko twageze hari ubutware, bandi bakadutekerereza ntibagende bacuruze babibike, twe tuzizira mu nzu irimo ubutware tubiryeho. Haleluya, haleluya. Mana ishimwe. Nuko hari mwiki? Mu nzu y'Imana ujya gusanga umuntu atambaye neza, yewe wa wundi dukeka ko aciriritse, ariko akavuga ngo iravuze ngo, iravuze ngo. Nubwo tumuzi nk'uciriritse, nubwo adashobotse rwose, nubwo iyo asohotse ku muryango twese tureba hirya, ariko kuko ari mu nzu ifite ubutware, arategetse, aravuze ngo Imana iravuze. Imana ishimwe ko yaduhaye ubutware mu nzu yayo. Amen. Amen. Cya gatatu cyarimo igisanduku, Bibiliya yatubwiye ngo harimo ibisate by'amabuye, kandi aya mabuye yari yanditseho iki? Amategeko. Mu yandi magambo, mu nzu y'Imana harimo amategeko aturengera. Niyo mpamvu tutajya dupfa gupfa, turengerwa n'isumba byose. Twahagera tukavuga ngo kuko Imana, Mwami Imana azagira ate? Niyo mpamvu ntagira nte, kandi njya nkamera nk'urutare mu maso hanjye hagakomera, mu maso hanjye hagakomera, kuko mfite itegeko rigize rite? Rindengera. Mu nzu y'Imana harimo itegeko rata riturengera. Yesu we, izongera ibikore humura, izongera ikore n'ibindi humura. Upfa kuba ufite itegeko rigize rite? Rikurenge. None se iyo ritakurengera, wowe abadayimoni ntibaba barakumiriye muri iyi korona, kandi barabamize, ariko ufite itegeko rigira rite? Bakavuga ngo uyu ni uwo mu nzu y'Imana rata, reka tumuhunge. Nawe ukavuga ngo ndakomeje mu rugendo, iby'inaha mu isi yewe ndabihinye, sigaye nkunda iby'ijuru, ndakomeje kuko ufite itegeko rigira rite? Bavuga ngo uyu munsi ndagenda n'amaguru, ariko kuko mfite itegeko rindengera, bazageza ihirima ngewe ngende neza. Itegeko rindengera rirahari. Dufite amategeko aturengera. Niyo mpamvu utubona n'akagasura, niyo mpamvu mufite akagasura, nuko hari itegeko. Yesu we, iyo ritakurengera, abandi bari kugira abavoka bakabishyura amafaranga, hanyuma wajya mu rubanza ugahora utsindwa, ariko kuko Imana igikuburanira utaragerayo, nuko ikuzengurukije amategeko agize ate? Akurengera. Iyi Mana twayikomeye amasiko. Oh, haleluya.
nuko dufite amategeko aturengera. Ubundi tuba twaramizwe bunguri, nawe urabizi, none se we ntubizi nyine. Ubu se baguhagurukiye kangahe, bakwirutseho kangahe, byakugendekeye bite? Ariko ikakurengera, ikakurinda abanzi, ikakuzenguruka, ikavuga ngo uyu nguyu yabaye mu nzu yanjye, nanjye ndamurengeye. Haleluya, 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 haleluya. Iyi Imana irengeye abantu, mwayikomeye amashyi, mwayikomeye amashyi. Haleluya, haleluya, haleluya. Iyi Imana mwaretse tukayikorera, hari ifite amategeko aturengera. Ahandi ntabwo batwitayeho. Niyo mpamvu uzajya kubona ukabona umubyeyi n'umwana byabaye amahoro kubiri. Hari igihe n'ababyeyi bataturengera. Wari ubizi ko ari naho tubana nabo mu kazi bakaducira urwo gupfa, ariko Imana ikavuga ngo kuko yabaye mu nzu yanjye hari amategeko amurengera. Uwo nguwo ndamuhishe, ngewe ndamuhishe. Niba mushaka kumurwanya mujye mu mukongo, nimukubita amaguru mukubita yanjye, kuko ngewe naramurengeye. Haleluya, haleluya. Ko dufite amategeko aturengera. Haleluya. Yewe Imana nzayikorera, iyo niyo Mana nzakorera. Haye, iyo niyo Mana nzakorera, iyo niyo Mana nzakorera. Iyo niyo Mana nzakorera. Iyo niyo Mana nzakorera. Ayiwe, iyo niyo Mana nzakorera. Iyo niyo Mana nzakorera. Yesu we, Imana mwaretse tukayiha icyubahiro yemwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Nimureke tuyikorere igiduhisha mu buryo bwayo butangaje. Abantu bakavuga ngo acitsate kubera iki yambutse, kukiwe noneho bitageze kuriya. Nuko dufite itegeko riturengera. Mwisanduku harimo ibintu bingahe yemwe? Bitatu. Ikuraho bitari mami, inkoni ivuga ubutware bwo mu nzu y'Imana, mategeko, bisate bibiri by'amategeko aturengera. Isanduku yo mu nzu y'Imana n'Imana yayishyizeho, reka tongere tuyikomere mu mashyi cyane. Arangije Salomo aravuga ngo ngewe namenye ukuri. Ntabwo yari kumenya ibadafite ubwenge bw'Imana, agira ubwenge bw'Imana. Aravuga ngo kuko wabimenyesheje, ngiye kuzana ya sanduku namenya amakuru yayo. Igera mu nzu y'Imana. Imana ishimwe ko yaduhaye isanduku mu nzu yayo, nihabwe icyubahiro. Arangije amaze kuyishyira mu nzu y'Imana, zamura amaboko ngo aheshe umugisha ngo Abisiraheli, abakuru bari bateraniye aho. Arangije aravuga ngo ubwo yahageze noneho inzu y'Imana yuzuye. Haleluya. Ngiye gusenga rero. Aravuga ko nubwo isanduku yahageze hari Abisiraheli batabizi. Mwari muzi ko hari abantu batazi ko mu nzu y'Imana harimo ibintu biturengera. Noneho aravuga ngo ubwo batabizi rero, kandi igihe kizagera nanjye nubwo ndi umwami nzavaho, kandi nzarangira nk'uko data yagize ate. Ariko hari Imana itagirangira. Iyi Mana itarangira mwayikomeye amashyi. Ahita avuga ngo rero ngiye gukoresha uburyo Mose yakoreshaga bimuyobeye. Ngiye gukoresha uburyo nakoresheje ndi ku musozi Gideyoni Imana ubwenge. Nta bundi buryo nakoresheje, ahubwo nasenze Imana irambwira ngo haleluya, nguhaye iki? Ubwenge. Mu yandi magambo, mu nzu y'Imana ntugire ngo ni ifeza nyinshi zidukiza, ahubwo ni ijambo hasohorera ukavuga ngo ngeweho ntacyo mfite Mana nagutura, nta nubwo nashobora rwose, ariko ngeze mu nzu yawe none nzamuye amaboko
kubera aya maboko nzamuye undengere, nta kindi gishoro tugira mu nzu y'Imana, ni amagambo. Nta kindi wagikura heseti, wayiha ibitambo se ikanezerwa? Hoya, kuko tugiye kuyiha ibitambo abantu benshi bari hano twatahira aho ngaho, ariko kuko iyemera ko tuyibwira ijambo gusa. Haleluya, haleluya. Nudafite igiceri mu mufuka, niba utanatuye humura, kwa kuyibwira ngo ngewe nahageze, nageze ahashobora kuboneka n'amaturo. Yesu ashimwe cyane. Jambo aravuga ngo Mana, ubutunzi mfite bwazarangira, kandi hari n'igihe nabo naburaga babukoresha nabi, ariko ngiye gukoresha isengesho ritajya rirangira. Cya kabiri, yibuka yuko isengesho nta mupaka rijya rigira, ahubwo uri hano ukarisenga rihita rizamuka, pasiteri atagufashije. Wumva nawe isengesho bituma rizamuka mu mufuka nta kintu kirimo, nabwo rikazamuka. Niyo byaba birimo byinshi nabwo ntabwo bibera urukuta, isengesho rirazamuka. Haleluya. Niyo bavuga ngo reka musenge mukinze kubera urusaku, ryo rihita rigira rite? Sengesho. Mana ishimwe yaduhaye isengesho, tuyihereze icyubahiro. Haleluya, haleluya. Aravuga ngo ngewe Mana rero ngiye gusenga. Arangije ajya gusenga, twabisomye. Aravuga ngo Abisiraheli Mana, nubwo mbayoboye, ariko hari abantu bazagira inzara mu Bisiraheli nubwo bavuganye n'iki? N'Imana. Mu yandi magambo, nubwo twavuganye nayo, ijya ibyemera ko biza bikatugeraho. Yego. Cya kabiri, aba bantu nzi neza ko igihe kizagera bakagira indwara za hehe? Zo mu mitima. Mu yandi magambo, bakagucumura. Areba kure nk'umuntu wari ufite ubwenge. Cya gatatu, aravuga ngo aba bantu nzi ko bazagira indwara zo mu mubiri. Nawe urabizi, ibuka. Abantu basura abarwayi, mwibuke CHK, Fayizari n'ahandi, mujya mureba uko abarwayi babayeho. Mubizi se? Haleluya, haleluya. Arareba, aravuga ngo si ibyo gusa, ahubwo Abisiraheli bazagira igihe baterwa n'ibyorezo. Wari uzi ko ibi byorezo bipfiye kuza gusa? Bibiliya yari iragize ite? Yarabivuzeho. Ngo kandi igihe kizagera baterwe n'abanzi babo, ndetse abanzi babo bazabanesha rwose. Ariko aravuga ngo asenga isengesho ngo mu iteraniro nk'iri ngiri, aravuga ngo Mana, aba Bisiraheli mpagaze ahera hawe, ahari imanu, ahari ibisate by'amabuye, ahari ubutware mbuhagazemo ngewe Salomo. Hanyuma ndamuye ikiganza, Bibiliya tubwira ngo azambura ibiganza bye. Warangije aravuga ngo aba Bisiraheli Mana, nibaterwa n'inzara, bagaterwa n'ibyorezo, bagaterwa n'abanzi babo, bakabagota rwose, nguri mu ijuru uzabatabare kandi uzabababarire. Niba baba bagucumuyeho, bapfa kuzamura amaboko, muzamurira amaboko Uwiteka Imana. Bapfa kuzamura amaboko gusa, barahangaha. Niyo bataba mu nzu imbere, bagatunga amaboko mu nzu yawe iyi ngiyi, uri mu ijuru, uri mu ijuru, uri mu ijuru, uri mu ijuru, urahera, uraho intebe yawe iri. Haleluya, haleluya. Uzabababarire. Cya kabiri, uzabatsindira abanzi babo. Dufite Imana ikidutsindishiriza kubera kuba mu nzu ya hehe? Y'Imana. Yo, haleluya. Dufite Imana ikidutsindishiriza. Arasenga, aravuga ngo Mana, uri mu ijuru, uzagire gute? Uzabababarire, uzabatsindire abanzi babo.
avuga ijambo rikomeye, aravuga ngo aba bantu bazashyirwa mu manza, ariko uzabacira imanza zigize zitabera. Imana iducira imanza zitabera, muyihaye amashyi byabatwara iki koko? Haleluya, oh haleluya. Iyi Mana mureke tuyikorere, niyo ifite amagambo y'ubugingo gusa. Haleluya. Aravuga ngo ab'Abisiraheli bazagucumuraho, ngewe ndabizi, bitume ufunga ikirere, imvura ntiyongere kugwa ngo babone ibibatunga. Ariko nibazamura amaboko yabo bakayerekeza iyi nzu, uzahita ufungura rata hejuru, urifungure, babone ibyo kurya, babone ibyo kunywa, ubavubira imvura. Imana igituvubira imvura, mwayihaye icyubahiro. Haleluya. Ikagwishiriza imvura babi n'abeza. Si uko byari bibakwiriye, si uko byari bidukwiriye, nuko twabaye mu nzu y'Imana. Ku bwa Salomo wenyine Abisiraheli bakabona iki? Imvura. Ku bwawe wenyine wahesha umugisha iki gihugu tukagira amahoro. Ku bwawe wakiranutse neza, icyama tugakiranuka neza. Mu mategeko twabonye harimo n'amategeko avuga ngo ntukice, ntugasambane, ntukifuza umugore wa mugenzi. Ayo nayo ari mu nzu y'Imana. Jya ukiranuka neza, uzahesha iki gihugu n'isi yose iki umugisha. Mana ishimwe. Rangije ku murongo wa 44 mu gice twasomye cya 8, aravuga ngo igihe Abisiraheli uzabagaba ku rugamba bagaca mu nzira zabo zose. Bene magambo, inzira zose tunyuramo yari yarazibonye Salomo. Bibiliya ifite icyo yazivuze. Nibaca mu nzira y'urushako bagahuriramo n'ibibagoye, Mana uzabarengere mu nzira y'urushako. Nibaca mu nzira y'ubucuruzi, ibyo bashyizemo byose bikanga, muri iyo nzira banyuzemo uzabarengere. Nibaca mu nzira y'akazi, dore ko kanabuze, n'abari bagafite bamwe na bamwe karatakaye, karabuze, ariko naho uzagire gute? Zabarengere. Kandi abazaca no mu nzira yo gusenga nabo uzagire gute? Noneho muri iyo nzira ngo bazahura n'ababisha babo kandi benshi, ariko nibahura n'ababisha uzagenda igire gute? Ubarengera ku babisha babo. Mana igiturengera, reka twongere tuyihe icyubahiro. Igiturengera ni ukuri kandi nawe urabizi. Reka twihute. Haleluya. Salomo asenga isengesho, arangije gusenga aratuza. Hanyuma amaze kurisenga, reka mbabwire bamwe mu bantu bagize inyungu zo mu nzu y'Imana. Mbabwire umugore witwa Hana arashaka umugabo, aramukunda, aranamukundwa kandi. Bibiliya iratubwira ngo uyu mugore yari inkundwa, yarakunzwe rwose n'umugabo, kandi umugabo nawe ntiyari yanze iki? Urubyaro. Ariko ngo baba bari mu nzu yabo, ngo bashakisha urubyaro, bagira bate? Baraheba. Hanamenya ko mu nzu y'Uwiteka harimo iki? Tware. Aravuga ngo ngewe mvuye mu nzu y'umugabo wanjye twashakaniyemo, ngiye mu nzu y'Imana. Ngiye mu nzu y'Imana. Narishimye cyane ubwo bambwiraga ngo nge mu rugo kwa data. Ubwo bambwiraga ngo nge mu nzu y'Imana. Narishimye cyane ubwo bambwiraga ngo nge mu nzu y'Imana. Ubwo bambwiraga ngo nge, yewe narishimye cyane ubwo bambwiraga ngo nge
nanjye narishimye, nagize umugisha wo kubona ababyeyi bambyaje ubutumwa bwiza mu iri teraniro. Imana ibaho umugisha, Imana ibaho umugisha. Byanejeje umutima wanjye, ndabyibutse nanjye. Imana ibaho umugisha mu izina rya Yesu. Hana ageze mu nzu ajyana y'amarira, aravuga ngo njyewe nashatse urubyaro nararubuze. Abatambyi hari ibyo batajya basobanukirwa, ngo ahita yegera umutambyi aramubwira ngo mfite ikibazo kigoye umutima wanjye. Mutambyi aravuga ngo isibwe warikuye he? Hari ibyo abatambyi batajya bamenya, ariko Kirisitu usumba byose ajya amenya agahinda ko mu mitima yacu. Arakomeza ararira, ariko aza gusobanura neza, agira amagambo asobanuzamo ikibazo cye. Umutambyi arayumva. Uririmba yigeze aririmba ngo sinabona amagambo ahagije nakoresha ngo nshimiye Imana. Nawe yabuze amagambo yo gusobanura ikibazo, ariko Imana izi ibyo twibwira tutaragira dute, tutarabivuga. Arangije Hana asobanurira umutambyi, aramubwira ngo nakumvise, igendere gusa, kuko hari iki? Ubutware. Ageze hari ubutware. Mutambyi aravuga ngo muri iyi nzu wageze ntabwo ari aho gupfira, si aho kuburira urubyaro, ahubwo naho kubonera iki? Urubyaro. Arambura ikiganza aramubwira ngo Hana, haguruka wigendere, ibyo wasabye Imana urabibonye. Mu yandi magambo, no mu nzu y'Imana tuhabonera iki? Urubyaro. Mu nzu y'Imana amarira twazanye igiye ahanagura, tukagenda imitima yacu inezerewe. Haleluya, haleluya. Uyu mugore aragenda abyara umwana witwa Samweli, kandi yari yarabwiye Imana ngo uyu mwana nawe azaba hehe? Mu nzu. Umva, kuba mu nzu y'Imana. Nashaka kubabwira ubutabazi, inyunguzi yo kuba mu nzu y'Imana. Samweli yibera mu nzu y'Imana, kuko n'ubundi niho yagize ate? Yakomotse. Wari uzi ko ibyo ufite byinshi wabikomoye mu nzu y'Imana? Ujye ubirindisha inzu y'Imana, ujye ubirindisha gusenga, kuko ibyinshi niho wabikomoye. Haleluya. Aravuga ngo uyu mwana nkuye mu nzu, amurekere mu nzu y'Imana abemo. Arangije umva kuba mu nzu y'Imana. Samweli ngo akajya yumva ijwi ry'Imana. Mu yandi magambo, iyo turi mu nzu y'Imana tugira iki? Amakuru. Katubwira ngo nzakurinda, nzaguha urubyaro, nzaguha umugabo, nzaguha umugore, fakuba imbere yanjye gusa, nzaguhaza iki? Uburame. Uzabaho ntuzapfa, kugira ngo wamamaze ibyanjye. Haleluya, haleluya. Uzabaho ntabwo uzapfa. Iyo ni imvugo y'Imana twumvira hehe? Mu nzu yayo. Samweli agenda yumva ijwi ry'Imana, igihe kiregera iramubwira ngo ubwo wagiye unyumva rero, umugabo mwaganiriye niwe usa nawe. Aramubwira ngo kubera iyo mpamvu ngiye kujya ngukoresha, haguruka ujye kunyimikira iki? Umwami witwa Sawuli, kuko wumvise ijwi ryande. Haleluya. Abumva ijwi ry'Imana igihe bakoresha iki? Iby'ubutwari, nubwo baba baciriritse. Aramubwira ngo buretse gato uzimika nande? Na Dawidi. Imana ishimwe ko mu nzu y'Imana tuhumvira ijwi. Abigeze bumva ijwi ry'Imana mu nzu y'Imana, mwayikomeye amashyi kanezerwa. Haleluya, haleluya. Oh, haleluya. Zaburi ya 84 umurongo waho wa 5. Ahirwa ababa mu nzu yawe, babasha kugushima ubudasiba. Amen. Iyi zaburi ije ryari? Ije yurebye ari zaburi yande niya bene Kora, babanye n'Abisiraheli barabanga, ariko nihuse bageze hafi y'amahema bahita bahabonera gutabarwa. Umva rero cya iburyo batabawe.
hafi y'amahema abisiraheli bakusanyaga ibigomba kugaburira iki? Abatambyi. Murumva bitari byiza yemwe? Bakabitoranya, hanyuma bagombaga kunyura ku muryango w'ihema bakabishyira iki? Abatambyi. Bakahasanga abana bakora bahicariye, hanyuma abatambyi ntabwo bajya barya bonyine niko Imana yabaremye, ahubwo basangira n'abaje mu nzu y'Imana. Niyo mpamvu uri kureba iyi nzu, iyi ngiyi twicaye, inzu y'Imana ndayikunda. Inzu y'Imana igira icyumba kimwe aho twebwe abicaye bareba hano n'abicaye bareba hano turi gusangira ijambo rimwe. Mu yandi magambo, mu nzu y'Imana habamwe uburinganire Imana yashyizemo, abatambyi, abagabura n'abagaburirwa. Nibyo Pawulo yigeze avuga, twese tugasangira ibyo kurya Imana yatugeneye. Aba bana bamenye ibanga ryo kuba mu nzu y'Imana, baravuga ngo reka twigire ku mahema, iby'abatambyi natwe tuzabirya. Mu yandi magambo, kuba mu nzu y'Imana, kuba mu nzu y'Imana usangira n'abakomeye, usangira n'aboroheje, hanyuma basimbuka nawe ugasimbuka, ukavuga ngo mbaye nsimbutse mu izina rya Yesu, kuko yabahaye amaguru nanjye arayama. Kubera iyo mpamvu ndakubyiniye rero. Bazamura amaboko, uti nubwo nabo bayazamuye, kuko turi mu nzu y'icyumba kimwe. Nanjye ngize nte yemwe ndayazamuye. Wayazamuye bigutwaye iki? Zamurira amaboko Imana Data wa twese. Haleluya. Kuko idutungisha ibidukwiriye, kandi buri munsi iyo twabaye mu nzu y'Imana. Baba hafi y'amahema, barangije bajya inama, baravuga ngo nzakunda kwihagararira. Haleluya. Hafi mu nzu y'Imana, hafi y'amahema, aradusomeye ngo kuko ababa hafi cyangwa mu nzu y'Imana nibo banyamahirwe. Ni ku murongo wa 5 ugize gute? Haravuga ngo twe twarabibonye ntabwo twabibwiwe, kuko twebwe twarabibonye, ariko Imana isumba byose ikabagaburira bakarya bagahaga. Bahita bavuga ngo tuzakunda kwibera mu nzu ya hehe, kandi baravuga ngo niyo nahagarara ku muryango. Haleluya. Ngewe simbe ndimwe imbere gira ku muryango, bindutira kubana n'abantu bakomeye, bindutira kubana n'imiryango ikomeye, kuko igihe kijya kigera imiryango ikomeye ikavaho, ariko gukomera kw'Imana guhora. Haleluya, haleluya. Umugabo witwa Yesu, ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Luka ibice 2, yageze ahantu ngo ababyeyi be bajyanye mu nzu y'Imana, ngo barimo bagenda, Yesu arakata, aravuga ngo ngewe gukurikira ababyeyi ni byiza, ariko nibutse yuko Mariya mama antwite, Yosefu yamubwiye ngo ndakubenze, mu mazu yacu tubamo barabengana mu mazu yacu tubamo baratongana, bugacya bari gutongana umugabo n'umugore, kandi ari amazu twagize dute? Twiyubakiye cyangwa twikodesheje. Yesu aravuga ngo ngewe ahaba intonganya simakunda. Wari uzi ko mu mazu yacu ho twubaka ibyumba, icy'ababyeyi, icy'abana, icy'abashyitsi, icy'ibyombo, uko Imana iguhaye umugisha. Mu yandi magambo, mu mazu yacu hari ibyo duhisha, ariko Yesu amenye ko mu nzu y'Imana ntacyo guhisha. Ahita ahindukira aravuga sinajyana namwe, ahubwo nzikundira kwibera mu bikari bya Data. Arababwira ngo birankwiriye komba mu bikari bya Data. Twihuse. Umugabo witwa Pawulo ndamukunda, tugana ku musozo, yandikira Abakorinto twahasomye, aravuga ngo ariko nubwo bimeze bite dufite amakuba impande zingahe? Dufite amakuba impande zingahe? Dufite amakuba impande zingahe? Umva, dufite amakuba mu nzira tugendamo zose, ariko aravuga ngo nubwo bimeze bityo
twebweho ntitujya dukuka iki? Ababa mu nzu y'Imana umva ibanga, umva ubutabazi, ntabwo tujya dukuka nubwo ibyorezo biburiwe umuti rwose, ariko upfa kuba wayigeze imbere. Uravuga ngo umutima wanjye uguturije imbere, naho isi yabura igisubizo, ntabwo nkutse umutima kuko nakubaye imbere. Haleluya. Vuga ngo ngiye nkomeje kuba mu nzu y'Imana. Cya kabiri aravuga ngo nubwo tujye tugeraho tugashoberwa nk'abandi bose, ariko imitima yacu ntigira ite, ntijya yiheba. Cya gatatu aravuga ngo dufite abaturenganya benshi rwose, dufite abatugambanira benshi rwose, ngo ariko Imana yacu ntijya iduhana. Imana itaduhana, reka tuyikomera amashyi. Imana itajya iduhana, reka tuyikomera amashyi. Haleluya. Wari uzi Imana ikuburanira udahari, wibereye iyo bakajya inama bakazuzuza, mugambi ukuzura, ikavuga kuko ndaterana n'abana b'abantu mu migambi yayo mibi, mise nkurengera, ugatambuka bakavuga ngo si wese twari twagambaniye. Kumbe yabaye hehe mu nzu y'Imana. Imana yacu itajya irenganya, mwaretse tukayikomera amashyi yindi nshuro imwe. Haleluya, haleluya. Oh haleluya. Aravuga ngo intambara ziraza zikadukubita hasi, bibaza biraza bikadukubita hasi, ari igihe twiheba rwose, ngo ariko Imana ishimwe ko tutajya dutsindwa buheriheri, ahubwo iradukomeza. Tugiye gusenga Imana, tugiye gusenga Imana, tugiye gusenga Imana, kuko twageze mu nzu y'Imana, yo mu mahema yayo, aho Salomo yavuze ngo nibahagera bakibuka inzara, bakubika intambara, bakibuka ibibanesha, bakibuka ababisha, bakibuka ingorane zo mu nzira zabo, bajye bahaguruka bazamura amaboko bakubwira ibyabo, kandi uri mu ijuru ujye ubumva, ubatabare, ubababarire. Reka duhaguruke tubwire Imana ngo ni inzu yawe twagezemo, tugiye kubwira Imana ngo twahageze mu nzu yawe, tuzamuye amaboko, tuzamuye amaboko, turagushimiye kuko uri Imana data wa twese. Haleluya, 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 haleluya. Reka dusabe Akidikoni aza dusengera Imana, abwira Imana ngo twageze mu nzu yawe, twamenye ko hari ubutabazi, twese dutabarwe n'izina ry'Uwiteka Imana. Amen. Mana data wo mu ijuru, mu izina rya Yesu turanyuzwe muri uyu mwanya, tunyuzwe n'ubutumwa uduhaye, tunyuzwe n'amagambo asobanutse, tunyuzwe no guhumurizwa nawe, tunyuzwe no gukomezwa nawe, tunyuzwe n'Imana yacu umugambi dufiteho. Haleluya, amen. Mana turagushimiye. Hari igihe tujya dufatwa n'ubwoba, hari igihe tujya dufatwa n'agahinda, hari igihe intimba zitubamo zikaduturamo, ariko Mana hari igihe ujya umanuka ukaza kugira ngo usenye ibyo bihome, ukaza kugira ngo utwanyaguze, ukaza kugira ngo wongere Mwami utwubakemo ubumuntu. Mana wongere utwishyire, wongere Mana yacu tubone tunezerwa, wongere utubone duseka, wongere utubone dufite ubwiza, wongere utubone uruhanga rwacu rutamurutse. Mana uhabwe icyubahiro. Amagambo utugaburiye uyu munsi ni ayera, kandi ni kuko iyo twaje mu nzu yawe ngo tuba tuje no kugusaba, ngo tugusabe iby'imitima yacu ikena n'iby'imibiri nabyo, ngo tuba twaje no kumva ijambo ryawe. Urakoze Mwami Imana yacu, uratugaburiye, urakoze, uratugaburiye, urakoze, uraduhaye. Uhabwe icyubahiro data wo mu ijuru. Tugushimiye umugaragu wawe wahisemo ko uyu munsi ari we unyuzamo iryo jambo, kandi rije rifite imbaraga, rije ririmo amavuta yawe, rije ririmo inzibo. Turaryakiriye, turishimye, turikomeye amashyi. Imana yo uhabwe icyubahiro, uhabwe icyubahiro data wo mu ijuru. Imana iturema imitima, Imana yururutsa ibikomeye muri twebwe, Imana ijya ivanaho ibikomeye cyane, Imana ijya isenya inkuta zigize akaraha kajya he, Imana ijya idukiza indwara zananiye abavuzi, Imana ijya itugaburira ikaturinda inzara, Imana ijya iducira inzira aho zitari,
Imana ijya iduha imirimo, Imana itugaburira mwami tudafite shinge na rugero, Imana iducumbikira tukabona turaryamye turasinziriye bugacya, Imana irengera imfubyi, Imana irengera abapfakazi, Imana ireba abatagira shinge na rugero, Imana ireba abiyobeye. Imana turongeye turakubonye mu ijambo ryawe, turongeye turakubonye mu ijambo ryawe. Twari twakanzwe twagize ubwoba, twari twakanzwe tuzi ngo birarangiye, twibwiraga neza yuko iki cyorezo kigiye no kuza kuvanaho iyi si burundu, ariko mwami turacyari mu rugendo, turacyari mu rugendo, turakomeza urugendo. Iyo twumvise ijambo ryawe tugira ngo turacyakomeza urugendo, kandi data niyo bizaba gutaha, uzeze ubugingo bwacu, uzatweze, uzatwoze, uzadutunganye, maze tuzatahe. Data wo mu ijuru, twibutse umugaragu wawe wahamagaye ejo bundi Padiri Obaridi, twibuka amagambo yavuze mwami Mana yacu asaba abamuzi n'abatamuzi, ati icyo nkeneye si amafaranga, icyo nkeneye ntabwo ari ibintu, nta kindi kintu nkeneye yuko mwese muhuza amajwi yanyu mukansengera. Data wo mu ijuru, turazi neza yuko yatashye mu masengesho menshi. Mana turasaba ngo natwe igihe cyacu nikigera, niyo haba uyu munsi niyo haba ejo, turasaba ngo uzatwoze, uzatweze, maze uzatwishyire. Data wo mu ijuru, twongeye kumva dukomeye cyane, twongeye kumva uri impande zacu, twongeye kumva uri mu mitima yacu, twongeye kumva ugendagenda muri twebwe, twongeye kumva uturwanirira, twongeye kumva uduhoza amarira, twongeye kumva uduha ibyiringiro. Mana Data wo mu ijuru, twongeye kukubona iruhande rwacu, twongeye kukubona mu bwenge bwacu, twongeye kubona mu mitima yacu, twongeye kubona imibiri yacu ikiba mishyashya, twongeye kukubona mu rugo rwacu, twongeye kukubona mu muryango wacu, twongeye kukubona mu rushako rwacu, twongeye kukubona mu rubyaro rwacu, twongeye kukubona mu kazi kacu, twongeye kukubona aho tugenda. Uri Imana ituri iruhande uko byamera kose, uri Imana itaduhana, uri Imana itadutererana na mba. Twongeye kukubona Kristo, komeza ubane natwe, komeza ubane natwe mwami wo mu ijuru. Ni koko twaje gutera, twemere tuguhe n'ibyifuzo byacu, twemere tuguhe n'ibyifuzo byacu. Kristo urabanga imitwaro yawe uyizane, ngo tuyizane kuri yo ntujye unanirwa, kandi koko warabivuze muri Matayo igice cya 11:28 ngo mwese abarushye n'abaremerewe nimuze musange ndabaruhura. Data wo mu ijuru, twaba tubeshye muri iri teraniro riri ahangaha, ababaza n'abagaragu bawe bicaye ahangaha, izi ni indushyi mu buryo bw'iyi si, ariko kandi n'abaragwa mu bwami bw'ijuru. Ni indushyi zo kutagira ibihagije byo kubatunga, ni indushyi zo kutabona ibyo bambara bikwiye, ni indushyi zo kutabona imirimo ngo bikenure, ni indushyi zo kutabaha hashimishije, ariko n'abaragwa mu bwami bwawe. Mwami wo mu ijuru, turabakwereka bose, tukweretse abarwayi baturimo. Ahangaha harimo indwara nyinshi cyane, ahangaha hari indwara nyinshi cyane, harimo za hypertension nyinshi, harimo za diabete nyinshi. Mwami wo mu ijuru, ahari indwara tutazi ubwoko bwazo, hari n'icyo tutazikoraho, hari n'izo baduha ibinini bati nimwitahire. Mana Data wo mu ijuru, tukweretse indwara z'uburyo bwose, harimo n'iki cyorezo. Mwami wo mu ijuru, twongeye kumanuka hasi, twongeye gupfukama Data wo mu ijuru, tukwereka iki cyorezo Mwami Mana yacu. Ntabwo tuzi ko ari iherezo, ntabwo tuzi ko ari ryo herezo ryo kubaho kwacu, ntabwo tuzi ko twatumweho iyi ndwara ngo iturangize. Tuzi yuko isezerano ryawe ryo kuduha ubuzima, kandi ukaduha ubuzima bwuzuye. Mana Data wo mu ijuru, hari ingaruka zacyo nyinshi cyane, hari ingaruka zacyo nyinshi cyane, hari ingaruka zacyo nyinshi muri kino gihugu, hari ingaruka nyinshi mu rugo rwacu, hari ingaruka nyinshi muri quartier dutuyemo, hari ingaruka nyinshi mu miryango. Mana Data wo mu ijuru, turagusaba ngo twumve ahirengeye, utwumve ahirengeye, uturengere izi ndwara zose, ibi byose Mana nta kikurengeje imbaraga. Turagusaba kugira ngo turengere, turagusaba kugira ngo turwanirire Mana mu ijuru. Data mwiza, reka tukwereke abafite imitima yihebye, tuvuye ku by'uburwayi, hari abandi bafite ibindi bibazo.
Mwami wo mu ijuru, iyo dutekereje ku myenda y'abandi dufite, iyo dutekereje ku myenda y'abagenzi bacu, rimwe na rimwe ntitwifuza guhura nabo, rimwe na rimwe nta nubwo dushaka ko badusura. Mana wo mu ijuru, turagusaba kugira ngo uducire inzira aho zitari, uducire inzira aho zitari. Hari ibyo twari twatangiye gukora, hari amaduka twari twashinze, hari kredi twari twafashe mu mabanke, hari amazu twari twatangiye kubaka. Mana, hari bizinesi z'uburyo butandukanye, hari kwiga twari twagerageje ngo turebe ko twakwiga, byose byagiye bihagarara. Mana, uducire inzira aho zitari, Mana, uducire inzira aho zitari. Ubane natwe muri uyu munsi, muri ibi bihe ubane natwe. Mana, ubwo ugenderera abandi, abo b'imitima ijahagurika, abo bajya ku meza bakabura peti kandi bafite ibiryo, abo bajya ku buriri kuri matora biguriye n'amashuka meza bakabura ibitotsi bayaryamyemo. Mana wo mu ijuru, uducire inzira aho zitari. Ubane natwe, utugirire neza. Kwifuza kwacu kose kuguherereho. Dufite ibyifuzo by'uburyo butandukanye, haba mu ruhande rw'itorero ndetse diyoseze ya Cyangugu irifuza kubona ibibanza byinshi ngo yubakemo isengero ijambo rivugwe. Mana data wo mu ijuru, turagusaba kugira ngo bagenderere. Turakwerekana diyoseze yacu ya Gasabo, turakwereka umwepiskopi mukuru Archbishop Dr. Rambanda, uzi umutwaro yikoreye w'iki gihugu ku ruhande rw'itorero, atari itorangirikani gusa ahubwo n'izindi nshingano afite. Turamukuragije Mana ngo umurebane imbabazi zawe kandi umushoboze. Tukweretse Mwami Mana yacu n'abandi bepiskopi bose, abapastori mu ngeri zitandukanye, abarimu, abakristo, turagusaba kugira ngo Mwami uduhe kurwana intambara nziza kandi tuyitsinde. Tukweretse igihugu cyacu, turakikweretse uru Rwanda dukunda no kwitwa abo turiho ko turi Abanyarwanda, ndetse ndi umunyarwanda, n'indangagaciro twese duharanira gutunga no kugira muri twebwe. Tukweretse ubuyobozi, Perezida wa Repubulika n'inzego wamuhaye kumwunganira zose, Data wo mu ijuru, kugira ngo ubakoreremo, kugira ngo amahoro aganze aha ngaha, kugira ngo umutekano uhoreho, kugira ngo iterambere turibone. Nubwo bigaragara ngo hari ibigenda bigorana kubw'ibihe turimo, ariko turagushima uko bagerageza. Tukweretse amatora ari imbere, amatora muri kino gihugu y'inzego z'ibanze. Mwami, kugira ngo uyabemo, uzadutorere inyangamugayo, uzadutora abo tuzafatanya muri uru rugendo, kandi uzadutorere abo tuzibonamo nabo bakatwibonamo. Uhabwe ikuzo ukwiye, uhabwe icyubahiro Data wo mu ijuru. Ukomeze kuvuganira natwe mu ijambo ryawe, uduhe umugisha muri byose. Tugukomeye amashyi, tuguhaye impundu.